byiciro bitandukanye kuburyo usanga n'inkunga bakeneye ziba zitari zimwe. Hari inkunga y'uburezi ihabwa benshi bari mu cyiciro cy'urubyiruko, bafashwa kwiga bakagirwa amafaranga y'ishuri, bagahabwa n'amafaranga bafasha igihe biga iyo twita rwose cyangwa ari inkunganse. Hakaba inkunga y'ubuvuzi dufasha abafite uburwayi butandukanye, ubundi bagombye kwivuza bakoresheje mituweli cyangwa ubwisungane mu kwivuza benshi muri bo, ariko ugasanga rimwe na rimwe ubuvuzi bakeneye mituweli ntibwishyura cyangwa ntiyishyura rwose, kandi urabona umurwayi asaba kwitangira n'ibindi ntashobora kubishyurira. Indi nkunga dutanga ni inkunga y'amacumbi ku badafite amacumbi badashobora no kuyibonera. Hakaba imishinga icumi ibyara inyungu n'inkunga y'ingoboka. Izo nkunga rero zose abazihabwa icya mbere bagomba kwemezwa ko batishoboye kandi barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Igikorwa cyo kwemeza ko umuntu yarokotse kandi ko atishoboye kibera aho yarokokeye aho bamuzi, kuko niho baba bafite amakuru. Rimwe na rimwe rero muri izo nkunga zose nari mvuze hari ubwo usanga habamo ikintu nakwita cy'amarangamutima kubemeza, ariko rimwe na rimwe bakaza n'uburiganya kubemeza. Impamvu mvuga amarangamutima ni uko iyo umuntu agiye mu nteko aho yarokokeye akenshi agasaba ko bamwemeza nk'umuntu ugiye gufashwa, hari ubwo usanga bamufasha nyine bakamwemeza, ariko hakaba n'abo bemeza batazi mu by'ukuri amakuru yose ajyanye n'imibereho yabo. Fata urugero nk'umuntu warokokeye mu karere ka Gatsibo akaba akiri umwana akaza agatura mu mujyi wa Kigali, yasubiye iwabo n'ashobora kumakana ko atarokotse, ariko ko yishoboye cyangwa atishoboye ibijyanye n'imibereho ya buri munsi bizwi cyane n'aho atuye kurusha aho yarokokeye. Niyo mpamvu ari usanga mu bo dufasha dusangamo abantu, ubundi inkunga bahabwa batakayayihabwa icyo gufata imbere ebyiri. Muri gahunda y'ubuvuzi ubundi abo dufasha bakwiye kuba bakoresha ubwisungane mu kwivuza, noneho tukabunganira ikiguzi cy'ubuvuzi ubwisungane mu kwivuza butishyura. Fasha urugero nk'abantu mu kibazo cy'impyiko zitagikora neza, bakenera kuyungurura amaraso bakoresheje imashini, ibyo bita diyalize. Ni ubuvuzi buhenda, usanga ishuri rimwe kujya kuyungurura amaraso bitajya munsi y'amafaranga ibihumbi ijana, kandi abakoresha izo mashini babikoresha nibura gatatu mu cyumweru. Mituweli iyo itangiye gufasha umuntu ufite icyo kibazo ibimukorera mu byumweru bitandatu, nyuma y'ibyumweru bitandatu ntabwo bakishyurirwa mituweli. Ugasanga rero hari abantu b'abacuruzi bafite ubucuruzi, bafite umutungo, abantu bafite ubundi buryo bashobora kwivuza, haba abafite asuransi Ntarama n'izindi zitangwa n'ibigo by'abikorera, asaba nk'umuntu ukoresha mituweli kugira ngo tumufashe kwivuza, kubera ko mituweli itagikoze itagitanze ya nkunga nyuma y'ibyumweru bitandatu, tukamuvuza ijana ku ijana yaduhishe ko afite ubundi bwishingizi, ubundi yagombye kuba yishyurwa 15% cyangwa 10%. Icyo gihe rero biragorana iyo utacukumbuye neza kuzamenya ngo uyu muntu afite ubundi bwishingizi, uyu muntu afite undi mutungo, aho yakoreye akana ubushobozi. Icyo ni icyiciro kimwe. Ahandi ufashe ibijyanye n'amacumbi, ubundi dufasha udashobora kwibonera icumbi kuryiyubakira, ariko adashobora no kwikodeshereza, kubera ko abantu bose namwe mwese muri hano mufite aho mutuye, ariko ntabwo buri muntu wese aba atuye aba ari inzu ye ku giti cye. Muri gahunda y'amacumbi tumaze n'iminsi twaragiye mu turere nyine kureba mu by'ukuri uko ikibazo giteye, hariho twasanze abantu barubakiwe inzu akaba mu by'ukuri atayikeneye, kubera ko afite ahandi aba, inzu yasize mu cyaro arayikodesha cyangwa aranayigurisha. Hari abantu usanga uretse kuba adakwiye kuba yarubakiwe iyo nzu, adakwiye kuba yaranayigurishije, ariko umuntu w'umusore wafashijwe kwiga kaminuza akayirangiza akaba afite ahantu akora cyangwa ashakisha ubushobozi bwo kubaho, ntabwo umushyira mu cyiciro cy'abantu batishobora kuba gufashwa kubona icumbi nk'umukecuru cyangwa umusaza w'imyaka 70 urwaye udashobora kwiyubakira inzu. Naho ngaho rero umuntu agenda abibonera, ariko mu gukemura icyo kibazo cy'ababeshya cyangwa se abakoresha uburiganya
cyangwa ashobora kugira amarangamutima bakemeza umuntu mu cyiciro adakwiye kwemezwamo harimo gukorana n'inzego z'ibanze no gukorana n'imiryango iharanira inyungu z'abacitse ku icumu hanyuma no kwigisha ikoranabuhanga kugira ngo dushobore guhuza sisiteme amakuru dufite yabo dufasha muri gahunda zitandukanye n'amakuru y'ibindi bigufasha urugero nko guhuza na RSSB byatuma tumenya niba ufite abantu utayifite ku buryo utavuze umuntu udafite uburyo bwishingizi kandi abufite icya kabiri mwarimu nabajije nibaza ko iki cy'abafashwa badakwiye gufashwa byumvikanye nubwo tuzi neza ko kwishobora no kutishobora ari ibintu bihinduka umuntu ashobora kuba ari mu gice cy'abishoboye ubungubu ejo ugasanga ntishoboye ibyo nabyo ntabwo ari ukuvuga ngo ibintu bidahinduka ushobora guhinduka ukava mu bishoboye ukajya mu batishoboye nk'uko ushobora kuva mu batishoboye ukajya mu bishoboye binyuze muri gahunda zitandukanye zifasha abantu cyangwa se uko umuntu yagerageza kwirwanaho uri kwakudaheranwa agashobora kugira uko atera intambwe ku kibazo cy'abana batazi inkomoko yabo nibyo hari abasore n'inkumi bisanze batazi aho bakomoka kubera amateka yacu by'umwihariko Jenoside yakorewe Abatutsi abenshi muri bo ni abana batoraguye ari bato bakajya mu bihugu by'imfubyi cyangwa se bakarerwa n'imiryango y'abatoraguye icyo gihe icyo navuga ni uko ntabwo ubu ari abantu batigeze bagira icyo bafashwa na gato kubera ko binyuze muri Minaloc binyuze muri CNRG igihari no mu zindi nzego aba bana bagiye bafashwa harimo bareba amashuri ariga harabafasha kubereza gahunda zo guteza imbere abatishoboye ariko by'umwihariko dushingiye no ku bushakashatsi bwakozwe na Unity Club muri uwo minisitiri igeze kuvugaho ndetse no ku busabe bwa bamwe muri bo bagize inama nabo ababahagarariye n'imiryango bibumbiyemo mu kwezi gushize turaganira harimo nyine abarangije kwiga banashimiraga rwose ubufasha bahawe hari abafite ibyo bagezeho ariko hari n'abagifite ibibazo icya mbere twagira ngo tumenye no guhabwa ubufasha bagiye bahabwa binyuze mu nzego zitandukanye uyu munsi ni bande bari hehe bafite ibihe bibazo kugira ngo tumenye n'uburyo bakwiye gufashwa ikindi ariko ni uko gahunda zifasha abatishoboye ntabwo ziba muri bintu bumwe gusa umusore cyangwa uyu nkumi ashobora kudafashwa nk'uwacitse ku icumu kuko kugeza ubu biba bigoranye no kwemeza yaba yaracitse ku icumu koko ariko agafashwa binyuze muri gahunda zindi zifasha abatishoboye niyo mpamvu twashaka kugira ngo tugire imibare tugire ibyegeranyo twabashe ku bibazo by'icumbi ntabwo bose ikibazo bafite kibahangayikishije uyu munsi ushobora gusanga ku nimero ya mbere haza icumbi bashobora kuvuga ati ngewe ngize amahirwe nkajya mu ishuri nkunga umwuga uzafasha kwirwanaho hari ukuvuga ati ndarwaye ushobora kwivuza ni ukuvuga ngo bagiye bafite ibibazo bitandukanye ku buryo n'inkunga bakeneye n'uburyo bwo kubafasha zakurikiza ibibazo n'imiterere ya buri muntu wese icyo navuga ni uko ntabwo igisubizo ari kimwe kuri bose kuko n'ibibazo bafite si bimwe biraterwa n'umuntu iyi myaka ishize atazi umuryango we yari hehe yafashijwe iki muri ubwo buzima yaba ari n'umuryango wamufashe wamwakiriye yaba ari inzego za leta binyuze muri gahunda zitandukanye ariko iyo nama twagize yatumye tugira amakuru yatumye tugira kontakiti tumenya aho bari kandi tuzakomezanya nabo kugira ngo tugende dufashanya atari twebwe mu bintu bimwe gusa n'izindi nzego yaba ari Minaloc yaba ari Minjekov n'izindi nzego kugira ngo ibibazo bafite nk'abandi banyarwanda dushake uburyo tubafasha gusohokamo. Thank you.